Njye nakwica. Umva nkubwire, umva nkubwire, ushaka umutukure Amaraso yanjye. Nakwica ntabwo wandegera. Uri umupfumuzi wa gicucu n'ibintu byose nagukoreye. Bonjour. Come on. Urankanda. Ahora wikoreye imvubu, kanguka se, kanguka. Ibiki byabaye nijoro? Ndabyutse, wibinganurira, mbyutse dushye, mvuye koga. Sha, none se wagiye ryari ubundi? Mba nabyutse nanga kukangura. Uzi telefone zigiye ahera iguhamagara, ahubwo nkagira ngo uri kuyirengagiza ubishaka. Ko mbona iki? Kamera. Tuzi. Eh, Tuzi. eh, eh. Uranaruhuka, ufite imvura za nijoro gute? Ase ubundi wamashije. Wabaye. Izina ry'ibara tugiye kukubeshya. Wahatwitse. My baby. Kamera, Baba, kamera. nana. Give me a hug, give me a hug. Gashanuza akantu n'agatsinda. Nzaguha twinshi. Nubwo nzaguha kamwe. Se wamwitabye uziko yahereye nka saa 1 guhamagara? Sinzi ikibazo, ariko abantu baba bashaka nyine. Ntabwo ujya mu kazi se? Wapi, ntabwo wakabasha akazi. Ngiye gutaha, ariko impamvu nanoze kare, mama mfitemo iminsi twari 8 za mama. Uri hehe, uri hehe? Ibaza noneho ahamagaye ashaka amasindi iwawe. Natekereje ko ni muri gift. Ubyohereze, kandi ujye umenya gift ugura. Urabizi mama aba ashaka kumenya ka kuva kuri A kujya kuri Z, kavuye kagiye. Ukuntu byagenze. Keretse. Ndamwitaba mu kanya, mwihangane gato. Ku izina ry'Imana. Pretty girl. The one and only. Ndabagizwe kuvuga bya bisaza. Oya, ni ukuri kwanjye, ubwire mu maso. Mbabarira, nibire koga, nibire koga, mbabarira. Ahubwo reka njye gushyira amazi. Oya, nushaka kubireka. Tugumane, natwe turyame. Indi uryama, indi uryama. Munsi naryama, ndaryama mvuye koga kugira ngo ikigenge njyama utaroga. Oya, oya, nta muntu ujya unsoma to. Ntugende ariko. Ugende icyo Nyine ugenda, okay. ntugende. Okay, wenda nakongera nk'indi saha. Reka mushyire amazi woge, dufate n'aka breakfast, then Kuza turi kumwe, sibyo? Urafata breakfast. Come on, baby. Ndarushye, ndacyabishye, mbabarira. Cyakora iri joro ryari ishu. Wampaye ishu. Ibyo tubisobanure, mama arampaga. Oya, mwihorere. Abakecuru urabizi, baba bagira ngo ube nk'abakirisitu. Ntabwo azi ko ndi mu myaka yanjye. Wibwira abakristo b'abadive Vaho. nangwa se njya muri iyo dini wo mama Wa numva Caritas. barandondora bakora birimo. Okay. Mwihorere, ntabwo wabimenya. Erega bariya barapapiranya, mbabona barabeshya beshya. Okay, rero kamananye kumushyira amazi ndatangaruka. Sawa. Hariya. Okay. My gosh. Allô? Oui, uri hehe? Eh, ndi mu rugo jyewe. Ah, se. Eh. Wenda hari ntaribi, njye ndi mu rugo gusa utuntu nari ndi gukora tu. Wamenya ni hehe ko u Rwanda runini? Ukaba uraryamye rero, ukunda kuryama. Kandi utambwiye ko wakora waruje. Bashaka gukora surprise, ntabwo wari ukumbuye? Bya musirikazi warizwa. Sha, ngukumbuye jewe bana. Umeze ute se? Sha, meze neza, wowe se? Nta kibazo. Nkora nyine telefone. Naguhamagaye byakunyitaba kera kabaye shabona Gusa sinagusubije nakubwiye. Nimenya ko iri hano rero ese mwana reka mfatireho nze nkurebe shana ari gukumbuye. Simbwira vraiment ntabwo mbikunda urabizi. Nanjye nari ngukumbuye ariko ubwo ntabwo wari umubeshyi njyewe nari ngukumbuye. Cyangwa shana ubukene bwagukubise bwaguhoza ubukene sinaruka bunza guha amafaranga biri kuki woba wihebye kashe zirahari. Nkubwire rero nyine ubwo wabuze ubugenzi ubukene bwakudoda. Umva Sheri amazi yabonetse nibyo koga. Mama amata mama mwembi se muraziranye? No, ntabwo mbyumva icara ntabyo bicaramo hano. Icyo ntabwo nabisobanukira. Ese yo mama adakora babu wambabarira ukambwira icyo mama ari kumara hano. Vugutwa cyane nzibaho uretse gato mbanza mvuge. Ndavuze ngo uretse gato mbanza mvuge. Bishatse kuvuga ko uri umupfubuzi wa mama. Zibaho rekera mbesire ceceka utamwita mama imbere yanjye. Njyewe mama wundi umushuti wawe. Erega mwese ngenda bakunda ni ukuri kandi ntimugire ngo ndabeshye ari wowe. Subiramo uvuze njye nande njye nande mama ndakurashe ntabwo nicare Imana umutima wanjye wihumeka uhumeka ndumva ndi kugenda mbi vampire gahoro. Uri imbwa usubiramo ubyumve neza uri imbwa. Sibaho ndavuze ngo nsibaho wowe ko watinyutse ndavuze ngo mvuze ngo nsibwiraga ko amafaranga urya ngo ava he. Yewe mana ya ni amafaranga yawe ko n'imbwa nyibesheye wangu hari we ngegera Mama turasharinga n'umukobwa wawe. Arasharinga nakwica ni njye nawe kwica umva nkubwire ushaka umutuku amaraso yanjye nakwica uri umupfubuzi wanjye ucucuwe n'ibintu byose nagukoreye njye mbabarira ubibare bibare ubwo mugira umutima wa kimuntu reba ibintu uri kunkorera. Umutima wa kimuntu wowe warawugize. Ndeba hano ndeba hano ndeba hano ndeba hano ndakureba niba wankanzije. Umva ndashaka kubikubwira undeba uri imbwa imbwa mbi. Amafaranga se arya agomba karya imvubu ntabwo ari amafaranga ya mama wanjye. Ni amafaranga nayariraga umuntu wowe niwe dufitanye ikibazo wanjye turawe. Fatwa n'ibipupe byawe wari waranguriye wowe ukaburirwa imbago. Wana sigara ni ukuri ugenda uzi ko ngiye muti.